Ikiganiro cyacu cyongeye kwibanda ku kibazo cyo kwimura abaturage ku bw'ibikorwa by'inyungu rusange. Turaguma mu mujyi wa Kigali ahazwi nko muri Banyahe Inyarutarama mu karere ka Gasabo. Ni ikibazo kimaze imyaka isaga itanu. Hari abakibona ko cyahindutse nka filime z'uruhererekane babigoye kumenya igihe zizarangirira. Ni ikibazo gifata ku miryango isaga 1400. Ubutegetsi buvuga ko bumaze kwimura igera muri 600. Burabasaba ko bajya mu nzu zubatswe n'umushoramari nk'ingurane ikwiye mu karere ka Kicukiro ibusanza. Gusa hari ababyanze bahitamo kujyana leta mu nkiko basaba ingurane ikwiye mu mafaranga. Ubushakashatsi bwa Komisiyo y'Igihugu y'Uburenganzira bwa Muntu mu Rwanda bwagiye hagaragara mu mwaka ushize 2020 bwagaragaje ko gutinda kwishyura bagombye kwimurwa cyangwa kutubaha amategeko birushaho kudindiza umuturage mu iterambere. Kuri iyi nshuro ariko leta iravuga ko bagomba kwimuka. Ahabwana Alain Mukurarinda, umuvugizi wungirije wa leta, yari kuri kimwe mu bitangazamakuru by'imbere mu gihugu. Ushobora kuvuga uti jyewe bampaye ingurane ikwiye y'inzu kandi jyewe nashakaga amafaranga. Nta kikubuza niba gahunda y'umujyi wa Kigali cyangwa y'akarere ivuga ati twe tuzatanga amazu mu nyungu za rusange wo kujya mu rukiko. Ubu se niba ari mu rukiko, niba rero bari mu rukiko, hari inzira ebyiri mushobora kugira mukavuga mutereko aba bantu mukabura umucamanza nyakubaha aba bantu nibasenye nibagera gute ibi bintu ntibizagira igaruriro. Umucamanza akavuga ati okay, gahunda ni mu yisubitse. Umucamanza aramutse asubitse gahunda twese twahagarara, ariko ushobora no kuvuga ati oya, nimukomeze natwe dukomeze tuburane. Niba mukomeje wewe hagati aho ukaba warakwimuye, nutsinda urubanza rukabitegeko bakavuga ko bagomba guha amafaranga leta se isuzugura ibyemezo by'inkiko bazabikora. Nutsindwa n'ubundi uzaba warimuwe, ubwo bizakomeza gutyo. Kandi nubwo abantu bibwira ngo kubera ko bari kuburana nta ujye umenya uko urubanza rurangira, ni ukuvuga ngo rero igihe cyose gahunda igihari nta wayisubitse igomba gukomeza. Ntekereza yuko rimwe na rimwe abantu batinya kuvuga ibintu cyangwa bakabica ku ruhande. Niba abantu batuye ahantu n'abandi ku ruhande bahatuye bakahita muri Banyahe, nuko ari heza se? Nibyo bigomba gukorwa, haba Kakiru, haba Mpazi, haba hehe. Uyu munsi abantu batuye ahantu amazi y'imvura atagera haca, amazi y'umwanda atagera haca, ahubwo imvura iguye biza bikaba ibidendezi, ugasanga abantu barimo barabikandagiramo. Ibyo ngibyo bitera indwara, bituhera ibyoroza. Ejo habayemo inkangu abantu barapfa, ejo habayemo inkongi y'umuriro, babura nuko bajya kuhazimya. Ibyo byose hakaza gahunda ya leta igaragaza none igishushanyo mbonera kibikwiye kuhakorerwa. Ku rundi ruhande abantu barubakiwe inyamiryango irenga 600 ngo baza kudimbere yarimutse naho ngaho, kandi amazu yo kwimukiramo arahari. Uyu munsi ujya kureba, dufite amafoto, dufite amavideo yaho baba muri aho ngaho muri utwo duce tuba tumeze nabi nayo abandi bagiye. Dufite ibiganiro nabo batubwira ati doraho turi, umuriro, amazi, ibikorwa remezo n'ibiki byose baraganira. Nta muntu baturaho ibintu. Ariko imyumvire ntabwo izira rimwe. Hari n'abazakomeza kunangira bakavuga bati twebwe ntidushaka kuva hano, dutegereje ibyemezo by'inkiko cyangwa se n'urukiko nirushaka kwatuvana bakavuga ngo rwemeje ko baduha ingurane ikwiye y'amazu ntituzahava. Ariko hari igihe bizagera bigahinduka kwigomeka. Kwigomeka bihanwa n'amategeko, mu gitabo cy'amategeko hano mu Rwanda birahanwa. Kwigomeka ku buyobozi, kwigomeka ku mupolisi uri mu kazi ke, kwigomeka ku muntu ushinzwe umutekano. Nibiba ngombwa hazakoreshwa itegeko. Urumva ibiganiro rwose birahari n'ejo n'ejo bundi. Kugeza igihe ibintu bigomba gushyirwa mu bikorwa, ariko nk'uko tubivuze tubisobanure neza, nibiba ngombwa amategeko azakora. Icyakurikiye, ubutegetsi bw'akarere ka Gasabo bwihutiye kumvisha abaturage ko bagomba kwimuka. Aha murumva Madamu Pauline Umwari, umuyobozi nshingwabikorwa wa Gasabo. Twaje kubaha amakuru kandi tunabasaba kugira ngo tujyanemo. Ibihe by'imvura birageze, murabizi neza. N'ubushize nka kiriya gice cyo hirya toilette zimwe amazi araza akajyamo ukabona yuzuye, bikadendera bikamanuka ukabona abana barabigendamo. Hari amazu yanyweye amazi, ubona imvura ishobora kuva ikagutera ikibazo. Muri iyo tugarutse hano haba hari impamvu,
y'amakuru hari kugira ngo tubahe ibihe bigeze inzu muri iminsi rozaruzi nta mpamvu yo kugira ngo imvura igwe nirangiza inzu kugwe hejuru iba yakutwarira ubuzima icyo kintu mu cyumba turabasaba ngo kuba badaheruka gusura hariya cyangwa bafite amakuru ababwira ngo nta mvu zihari bose utabasha no kubona uburyo bwo kujyayo tugitayari kubafasha kuhagera mugasura mukareba udaheruka kuhagera udafite amakuru ko inzu zihari hari igihe wigumira aha akagira ukubeshya ati nta nzu zihari nawe ugahora ubifata ku inzu zirahari muze muzisure muzirebe ko zimeze zirahari icya kabiri ni ukubasaba kwimuka rwose aba ari ukubategura kugira ngo muze mwimuke imodoka zo kubimura zirahari kwasteri mu byumbe nkeka ko mubimutse bose muzi ko twabafashije kugerayo n'ubundi cya gikorwa cyo kujyanamo kugira ngo dufashanye turacyakiriho cyo kubimura kugira ngo tubagezeyo wenda hari uwishoboye akadufasha kwimuka buriya nabyo ntitwabyanga rwose z'uvuze utitika ikamyo yanjye nabyo ntacyo byadutwara nabyo aba ari byiza ni ugufashanya cyangwa se nawe ari ukwicira ikamyo kwimura ukayishyurira mituweli abantu nka babiri nabyo nta kibazo ni ukujyanamo nk'ubuyobozi ujya mu cyumba icyo tubasaba rero ni ukugira ngo mutangire mutegure mwumve ko buri uzimuka ari ubwitende ejo nzimuka ejo bundi abitegura n'uwaba ari tayari aka kanya ejo twabitegura tukamwimura ukazana imodoka tukamufasha kwimuka mwiseka buriya buri wese agira ubwo ubuse bamwe ntibari hariya ntibahageze abandi bakaba bakiri hano imyumvire ntizira rimwe ariko icya mbere murabizi neza ko mwese mugomba kwimuka kubw'umushinga w'inyungu rusange ni ihame ko mugomba kwimuka icyo murakizi ni ihame ko mugomba kwimuka hano aho umushinga w'inyungu rusange uzagarukira hariya murumva hari uvuze ko atarabizi mubimenyereye ngombwa ugomba kwimuka kandi kwirirwa usaza imigeri utinda kwimuka uyu munsi twumvikane iyo mwarimu uzi ko ese mwirirwa uzi nduwe abaye ijambo reka tuze twoze ubundi mbaye ijambo hano hantu mugomba kuhimuka ni ihame ni itegeko murabizi hano umushinga w'inyungu rusange ugomba gukorerwa hano kandi urimo gukererwa kubera ko inzu ubu zarabonetse biravuze ngo namwe nimuze mwibuka muzigane sibyo madamu mwari nawe yagize n'icyo avuga ku bajyanye leta mu nkiko hari abari mu nkiko turabizi kujya mu rukiko icyemezo cy'urukiko ntabwo gikuraho ko wakimuka kuko urukiko niruza nirutegeka ngo turabizi ari ubwo ati ngiye mu mafaranga ngiye nzaguma aha none si uyu munsi w'ubuyobozi ntiwaha amategeko y'ubuyobozi waha amategeko y'igihugu igihugu ntikikubwira kiti twese turagura mituweli ntituyigura wavuga se ngo njye singwara ndi umujene ntayo ngura iyo ubuyobozi bwa leta n'inyungu rusange nta muntu ugomba kuva muri gahunda y'igihugu mu buryo bwa rusange ntabwo bibaho ngira ngo murabizi niba umuntu agiye hanze ya gahunda y'igihugu hari igihe usanga yakoreyemo ibyaha kandi iyo ukoreyemo ibyaha bishobora no kurangira niyo mpamvu ubona habaho n'amategeko yo guhana uwakora icyaha murabizi ariko nubwo hari nta gahunda ihari y'ibyaha nuko nagira ngo mbereke ko gahunda ya leta nk'inyungu rusange nta muntu umuyibangamira iyo igeze twese tugomba kuyubaha kuko imeze ababa baragiye mu rukiko turabizi nabyo birahari biri mu bibazo mujya mutubaza kenshi n'ubundi icyemezo cy'urukiko icyo giteganya nicyo twubaha ariko ntibivuga ko amazi yaza akagutwara ibintu tukabyemera icyo mucyumve hari gahunda si namwe mwenyine hari gahunda y'umujyi wa kigali ndetse n'igihugu cyose muri rusange yo gufasha abantu gutura neza gukura abantu mu manegeka ngira ngo muzi umudugudu wa noruveje hariya ahitwa karama noruveje ni umudugudu utuyemo abantu bavuye muri utu turere tw'umujyi wa kigali
nabo bavuye bagiye bavahantu hashobora gushyiruzima bwabo mu kaga. Hari abo inshuti muzi, hari abandi muzi batandukanye, hari abavuye kuri ya misozi ya Gatsata, hari abavuye hano Kimihurura iwacu mu Myembe Gasabo, hari abavuye Kicukiro, hari abavuye Kimisagara bajya gutuzwa muri za nzu muzi ziri Karama z'amataje. Murabizi ziri hariya hitwa Norvege, niyo zina ryiza tubwira abantu bakahamenya. Biriya byose ni igikorwa cyatangiye kuva na mbere yanyu. Ubu rero namwe ibintu byose bigenda bigira igihe. Muri iki kiganiro turumva ibibazo by'abaturage bageje ku butegetsi, turumva iki bigiye gukorwa kivuze mu rwego rw'amategeko. Bahaye kaze dutangiranye n'uyu muturage. Ubyukuri banya kwa bayobozi hano abaturage n'ubwo mwana bari kuvugira hejuru ntabwo ari ibyishimo nakubabura bafite bari gutezwa namwe bayobozi nimwe muri guteza urwo rusaku. Hano abaturage bari kugendera ku myanzuro ya njyanama y'akarere kafashe. Ushaka ingurane y'inzu azayihabwe, ushaka ingurane y'amafaranga nawe azayihabwe. So muri gutsimbarara rero ku kintu cyitwa ingurane y'inzu ya Busanza, nimwibuke ya myanzuro muvuge muti ese ya myanzuro yanjyanama tuvuga ngo ushaka ingurane y'amafaranga we turi kumuteganyiriza iki? Ntikomeza kuvuga ngo inzu rwose inzu uyishaka yijyemo ntawe umuhatiye kuyijyamo, ariko n'ushaka ingurane nawe mafaranga nawe ayafate ajye gutura aho yishakiye. Amategeko arimwe muyashiramo itegeko rivuga ko kwimurira ibikorwa by'inyungu rusange umuturage ahabwe ingurane ikwiye kandi yumvikanweho. Hano ntabwo turi kumvikana ku ngurane. Ushaka ingurane mu mafaranga muyamuhe, ushaka inzu muramuvandimwe nawe bose ni uburenganzira bwo kuyifata. N'undi wese ushaka inzu hano agende ayifate ni uburenganzira bwe. Ako ushaka amafaranga nawe mworohereze umuhe amafaranga, ubwo butumwa mutugereze no kwa nyakubahwa perezida wa repubulika akemure n'ubusanzwe yumva abanyarwanda bose muri gukomeza kugumura abantu baturage mubangisha n'ubuyobozi ntabwo ari byiza. Abakozi mugenzi we nawe Jean de Dieu Shikama ahawe ijambo. Ariko ikintu zanye uyu munsi nagishimye uko gushize narakubwiye ni uyu mukino tumaze igihe tuwukina nimuwushyire kuri finali tumenye ngo ni ingufu zirakoreshejwe cyangwa se tugiye ku mahoro. Ingufu zo ngo zatangiye namenye ko ngo hari tingatinga 20 turazivugana maze igihari rero njyewe deya ndi umuntu wakurikiranye uyu mushinga kuva utangira kugera n'uno munsi. Hari n'igihe njya ngo w'amakuru n'ubu urebe uriya mwanzuro yavugaga umurwaye kuri telefone yawe mu kanya ubu ugera ku karere uwusome. Hari umwanzuro wa kabiri uravuga ngo igihe cy'iyimura abazahitamo indishyi ikwiye y'inzu hazabaho amasezerano yihariye uri bubibone kugira ngo igihe cyo kwimura giteganywa n'itegeko kitazarenga. Icyo gihe ni iminsi 120 yateganywa. Abantu mufitanye ubundi amasezerano yo kujya mu Busanza urabazi ni ba bandi wakijije ibiza. Twebwe dusigaye ku butaka, ubu dusigaye dutuye Nyarutarama ntitukibabonyayo. Kugira ngo imvura igiye kugwa twaho dutuye si muri cya gishanga mwakuye mw'abantu musoma uwo mwanzuro. Twebwe ntitwigeze twanga kwimuka, ubu butumwa namwe banyabamakuru mubushyire hose. Ariko se turimuka gute hashingiwe kuri he tegeko? Iryo tegeko mwaryubahirije? Uwo mwanzuro urasobanutse? Noneho abatazahitamo indishyi ikwiye y'inzu bazahabwa indishyi ikwiye nk'uko biteganywa n'itegeko mu ngingo ya 35 babibona mwaho ahivuga ko indishyi ikwiye ishobora kuba amafaranga y'u Rwanda cyangwa ubundi buryo bwumvikanwa. Uwo mwanzuro wa mwawubahirije mukareba ko hari umuturage urarahana. Twagiye mu nkiko, hari ikintu umunyamategeko w'umujyi wa Kigali turi kuburana ntabwo ari amabanga amennye kuko urubanza rubera mu ruhame si mu muhezo. Wowe ubwe safari yarivugiye w'umujyi ngo ntabwo ari indishyi ikwiye turi gutanga, ntituri kwimura ku mpamvu z'inyungu rusange, turi guca akajagari, ziriya nzu ni inkunga ya Leta. Umucamanza aramubaza ngo nyuma yo gutanga iyo nkunga ubutaka mwimuyeho umuturage buzaba ubwanjye? Yari yiminwa buri cyo asubiza umucamanza. Rero mwere ko twubwira ibikorwa by'inyungu rusange mwirengagije ko hari mu ishoramari. Uwo mushoramari waje kubaka inzu hano akazayigurisha ni umwana washikamo azaza kwiyigiramo
umwana wa shikama azakinya rutarama imvura ni munyagira agenda ryana kugira ngo twumve ko ibikorwa by'inyungu rusange na uri uri kutujijisha ngo nyakuba president ari kutwubakira amazu yimubeshyera ibi bintu biri ku karubanda isi yose bimenye batagira ngo president uri kurenganya abaturage banyarutarama ni ishoramari byabizanye mu ruswa na komisiyo rero Ahatwa tujye gusasinda be kuko turi gukina finale. Amakuru naguha 80% y'abantu bari mu busanza. Ni abantu bagiye bagurishiriza utuzu twabahangaha uriya yabariwe 800 nkuko wabivuze ngenda bize. Mwamukuye mu manegeka mu gishanga. Kuki inzu afite hano atayishenye iri ahantu heza ho gutura akaza kuza kutujijishiriza mu gishanga. Tuzi mwaravuganye iki se? Mwarahunze Kaure hiyo kure hakurya kumatara gucira marenga we nubimenye ntabwo byateye kabiri kateri pirari ragaruka ngizinga z'amashanyarazi zibazaje zikwihaniza nguhegereye wapfa Je nawe kuri mikora ati Yahari cyo nshaka kuvuga nange na kuri iki kiganiro mu gitondo numva murashaka guduteranya na leta nubwo muri leta ariko natwe turi leta ko turabaturage ba leta nkuko mwavuze ko muturebereje icyo nshaka kubabaza ni iki kubera iki umuyobozi yavuze ngo umuturage utazimuka azaba yigometse kuri leta hari itegeko rimuhana Ujye kuri muzaduhana ko twakoze iki ko naje ngahaha abantuye abamamaze imyaka wende irenga 15 icyo tegeko niba rije 2010 ejo bundi mu nta myaka ibiri ishize ni gute muvuga ngo umutengo hari itegeko ngo rishyiraho ngo busuzugwe polisi ngo umuturage muzamufata nk'uwigometse kuri leta amategeko y'u Rwanda amukurikira ese umuyobozi we mu muturage ku ngufu atamuhaye ingurane kwi itegeko rizamukurikirana ni iriye ati ibi bintu bishageje nta n'ikintu mwikoma amashyi kuko turababaye ikindi mu by'ukuri mutusobanurire neza ahantu nimba haragurishijwe mwatubwiye neza muti udashaka mu busanza nashaka ubundi buryo yajya kuba inzererezi yajya gushaka ahandi aba yajya kuba impunzi ariko agende neza nagaruka azatakambira igihugu n'umuntu wabayeho nabi avuge naho yaratuye mumufashe mukurikije umusaruro muri kubyaza handi mwamukuri ibyo nabyo birashoboka ariko mu by'ukuri nimutubabarire natwe imitima yacu irahungabana ibikorwa bya leta ntekereza ko mu karere ka Gasabo ntabwo Nyarutarama turaba nyuma mu kudakurikiza gahunda za leta ibyo mudutegetse byose gahunda ya leta tuyijyamo ariko namwe ariko ibi bintu mudukorera mu by'ukuri nubwo muri abayobozi kandi wenda namwe mushyira mu bikorwa ibyo bababwiriza mufate imyaka 5 tumaze duhanganye n'iki kibazo ubu ngubu mwifashe mukishyira mu mwanya wacu ubu ngubu muzanye umuganga udupima hano yasanga abantu bafite ubuzima buzima ntabwo twese twashize kubera iki kubera imitungo twashatse mwatubabariye umwanzuro wa njyanama akarere ka Gasabo wakozwe n'abayobozi bagenzi banyu amategeko bavuze mukayubahiriza mukagendera kuko mwabasimbuye ibyo bagiye bakora ariko se niba none uyu munsi wa none hari amategeko hano mu Nyarwanda hakaba hari n'amategeko arengera umushoramari turahagarara mu kihe ese muratureberera cyangwa se muri kureberera umushoramari ubwo niba mwaratugurishije nyine nimutubwire tuvemo ako kutubwira ngo inzu yaruzuye ikindi mwakomeje mu gitondo kuvuga ngo hari umuntu ufite ngo inzu ya chambrette ngo mwahaye inzu ya 14 million ako hari ufite miliyoni zirenga 35 agaciro ke k'inzu ya Busanza gafite miliyoni 35 umuntu uri hejuru ya 35 k'ibindi mubivuga ku mugaragaro kuko ibyo mutavuga ibyo mwamugeneye murakoze
Mukavukira tumbazo mwanzuro w'ibyo bibazo Imarakanda mategekwa kurengera arahari uko tubahirizwa Beneyo nibo bene umugi Muracyateze amatwi ikiganiro dusangira ijambo turi ku ngingo yo kwimura abaturage ku bw'ibikorwa by'inyungu rusange mu kagari ka Nyarutarama mu mujyi wa Kigali hazwi nko muri Banyaye. Muracyumva eh bagira ubusa. Ijwi rya Amerika imaze kumva icyo abaturage n'ubutegetsi bakomeje kutumvikanaho twahamagaye Maître Innocent ho ku bwayo wunganiye imiryango myinshi muri iki kibazo. Aragaragaza ingaruka kuri iki kibazo mu rwego rw'amategeko. Mu rwego rw'amategeko nokuvuga ngo inzego z'ubutabera na izirigenga kandi n'izivugirwamo nokuvuga ngo tugendeye ku ngingo y'151 itegeko nshinga iteganya yuko ubutegetsi bw'ubutabera burigenga ntibuvugirwamo nokuvuga ngo iyo tuvuze ngo ubutegetsi bw'ubutabera burigenga ubutabera niyo risoti ya nyuma niho hantu hanyuma hagomba gutaranshaka akavuga ngo uyu nguyu ararenganwa uyu ibyo akora biri mu kuri niba ikirego cyagiye mu rukiko inzego izo arizo zose zigomba kwirinda yuko ikiburanwa kiba disipari cyangwa se kiburirwa irengero bivuze cyuko bagiye bakabimura ku ngufu kandi urukiko rutaraca urubanza ikiburanwa cyaba kizimiye n'icyemezo cy'urukiko nta kintu cyaba kije gukemura kuko mu by'ukuri uburenganzira umuntu urukiko rwakagombye kuba ruzamugenera rwakagombye kuba bwaramaze guhungabana bwarapfuye tugasanga rero kuriya ni ukudaha agaciro inzego z'ubutabera ni ukuzivogera rimwe na rimwe ugasanga ntabwo mu by'ukuri ari ikintu gishobora kugaragaza ko ubutabera bwacu bwigenga bifite ingaruka nyinshi cyane bakagombye kurindira bakareba niba urukiko ruzategeka iki urukiko ruzakemura gute icyo kibazo kandi nanone ugiye ukareba ugasanga umujyi wa Kigali amaze kubigira umuco kuko nureba ku kibazo no ku kibazo kiriya sitasiyo ya Nyabugogo kwa Mirimo ribuka neza yuko n'urukiko rwo rwari rwamaze kuvuga ngo ahantu ntihazasenywe ariko baranga barahasenya mwe nta mpungenge mufite ko ibyo mwaburanye bishobora kuzaba impfabusa uko bigaragara dufite impungenge nyinshi ahubwo zirenze 100% z'uko ibyo twaburanye byose bizaba impfabusa kuko ni ukuvuga ngo niba twaraburanye dusaba kudasenyerwa kandi tugahabwa ingurane ikwiye habanje no kuduha n'ubutinde bushingiye ku cyemezo cya njyanama yahoze ari y'akarere ka Gasabo by'ukuri ni ikintu kigaragaza neza yuko niba bagiye kuzana katerepurari nk'uko numvise mu itangazamakuru ritandukanye umuvugizi wungirije wa leta yabivugaga n'abandi babivugaga tureba tugasanga mu by'ukuri ibyo twaburanye byose birinda kuba impfabusa kuri iyi nshuro ubutegetsi bw'umujyi wa Kigali buravuga buti bugiye kwimura abaturage ku bikorwa by'inyungu rusange nyamara mu rukiko mwaburanaga bavuga ko ari impuhwe bagiye kugirira abaturage kubera ko ngo babaciye muri humye bubaka mu kajagari ahubwo mu by'ukuri harimo kwivuguruza gukomeye mu rukiko baburanaga bavuga ngo bagiye kubimura ku mpamvu z'akajagari ariko izo mpamvu ntabwo amategeko aziteganya murebe ingingo ya 34 itegeko nshinga iteganya ko umuntu ashobora kwimurwa uziye mpamvu ni ku mpamvu z'inyungu rusange kandi umuntu akimurwa yabanje guhabwa ingurane ikwiye icyo ngicyo cyo ndumva icyakagombye kuba ari ikintu kigaragariza urukiko ko ibyo bavuze mu rukiko ari impfabusa ntabwo bari abantu benda kubimura ku mpamvu z'akajagari ahubwo bagiye kubimura nk'uko twabigaragarizaga urukiko ku mpamvu z'inyungu rusange icyo umujyi wa Kigali uvuga ngo ugije kubimura noneho ku mpamvu z'inyungu rusange ibyo turabyemera twese duhakana yuko ibyo bari bari abaturage bari basobanuriwe ko hari umushinga wa Savannah Creek uje kububaka amazu y'icyitegererezo mu rwego rwo kugira ngo bashyiremo umubikorwa igishushanyo cy'umujyi wa Kigali abo mpagarariye nabo nunganira bose babyemera uko bakemera kwimuka niyo bemera kwimuka rero kuri izo mpamvu z'inyungu rusange ntibakurikize igika cya 34 cy'itegeko nshinga kivuga ngo umuturage yimurwa abanze guhabwa ingurane ikwiye niba ari ibyo biyemeje kubimura ku mpamvu z'inyungu rusange none iby'akajagari babivuyeho niba banza ingurane ikwiye uwemerwa ayihabwe uwemerwa
guhabwa ikibanza handi ahabwe bwemere guhabwa amafaranga simbura nikwiye nawe ayihabwe mu mboni yanyu amaherezo azaba yaye amaherezo nta yandi uko bigaragara niba ihame bita rule of law kugendera ku mategeko niba umuturage ari guhungabanywa mu buryo bumeze gutya mu by'ukuri byabaraga umamunwa kuko si ubwa mbere si ubwa kabiri n'ubutubigaragariza leta bari abaturage bafite abandi baturanye bimuwe mu kagari kamwe mu mudugudu itandukanye ariko bamwe bahabwa amafaranga mu by'ukuri ibyo basaba n'uburenganzira bwabo ikibazo nuko batanga kwimuka ntibabahe ingurane ikwiye bumvikanyweho nibitaba ari byo rero twe mu cyo tuzibaziha amategeko atubahirizwa ni icyorezo ni amakuba biteye isoni kumva leta y'ubwayo ariyo ishyizeho amategeko idashobora kuyubahiriza ni igisebo gikomeye ni gute umuturage bamutegeka kuba yakubahiriza amategeko uwayishe bakamufunga uwayishe agahabwa ibihano biteganywa n'amategeko ariko leta yo igasubira inyuma ikaba ari itesha agaciro ya mategeko yakagombye kuba ayireba ni ikibazo gikomeye rero ni ikibazo gikomeye kigomba gufatirwa umuti n'urwego rubireba ariko rwakagombye kuba ari urukiko urukiko rukajyamo hagati rukarengera uburenganzira bwa muntu nk'uko ingingo ya 43 y'itegeko nshinga iteganya ingingo ya 43 y'itegeko nshinga iteganya yuko ubutegetsi bw'ubucamanza ariwo murinzi w'uburenganzira bwa muntu niba se n'urukiko mu by'ukuri ibyo rwendaga gutegeka cyangwa se twarushyikirije ikibazo rukaba ariko bashaka kugira ngo bivange mu mirimo y'inkiko uko bigaragara harimo ingaruka ebyiri urwego rw'ubucamanza babitesheje agaciro n'ihame ryo kubahiriza amategeko naryo baritesheje agaciro bigaragare neza yuko u Rwanda bikomeje gutya u Rwanda rwaba ari nko mu ishyamba ry'inzitane aho inyamaswa irutindi iyikoresha ibyo ishaka iyirya ikayitunga nta kibazo twavuga yuko u Rwanda rwaba rugiye kumera nk'ishyamba ritagira umutware. Depite Frank Habineza umwe mu badepite bakunze gukurikirana iby'iki kibazo nawe twongiye kumubaza uko abibona cyane kubarangije kujyana leta mu nkiko. Njye ku cyo cyanjye numva biri mu nkiko bagomba gutegereza umwanzuro w'urukiko niba abantu bajuriye icyemezo runaka cy'ubuyobozi bikajya mu nkiko biba byiza ko abantu inkiko zibona zikayatanga itegeko rya nyuma noneho icyemezo cy'urukiko kikaba aricyo cyakurikiza. Ubuyobozi se ko buvuga ngo buranga ko bashobora gutwarwa n'inkangu n'imyuzure ngo batuye mu manegeka icyo cyo mu manegeka urumva biri n'ibintu bibiri bitandukanye niba ari ibijyanye n'amanegeka ari ahantu habi ubuyobozi buba bufite rezo buvuga ati ni habi cyane amazi ashobora kuza akabatwara ariko niba ari ahantu heza be babandi bafite ahantu habo heza bakavuga ko bashaka kubatwara mu busanza icyo gihe ni dosiye zaba ari ebyiri zitandukanye dosiye y'amanegeka itandukanye na dosiye yo kwimura abaturage mu nyungu rusange. Ubuyobozi noneho buravuga ngo bugiye kubimura mu nyungu rusange ariko umujyi wa Kigali mu miburanire ukavuga ngo uri kubimura ngo batuye mu kajagari mu buryo butemewe n'amategeko ibyo bintu nabyo ko bihabanye nuko nanjye nari mbivuze numva ari amadosiye abiri atandukanye ahubwo kubimura mu nyungu rusange nuvuga ngo ni ubutaka burakenewe kandi turabibonye ko bwakenewe ko batangiye no kubaka amazu meza yego ubwo ntabwo bavuga ko yaba ari mu kajagari ariko biramusera ahantu bigaragara ko ari ahantu habi kuri ubuzima bw'abaturage bwagerwaho n'ingaruka mbi icyo gihe leta yaba ifite inshingano yo kubashyiriza ubuzima bwabo ibindi bakabijyaho nyuma bakabiganiraho nyuma. Inshuti bakunzi badusangira ijambo ya none nyisoreje aha nshimiye buri wese ku musanzu wo mu kiganiro nshimiye kandi namwe mwadukurikiye mukomeze munogerwe na gahunda zacu mwumvaga Erika Bagirubusa naho utaha. Turamushimiye mugenzi wacu Erika Bagirubusa ari Kigali mu Rwanda.